abakomando muziranye nibo baje kwiso bana bavukiye ishyanga baje batwunga mu kirenge endo bambwirerutse n'ingabo turarutashe ku rugamba turi ntware ntabwo havugwa ibigwari ntabwo havugwa amagambo bo bakwakijeho umuriro nibo bene Kanyarwanda endo bambwirerutse n'ingabo turarutashe ku rugamba turi ntware ntabwo havugwa ibigwari FRN komera abaruvuka tukuri inyuma FRN ramba uje guhuza abanyarwanda endo bambwirerutse n'ingabo turarutashe ku rugamba turi ntware ntabwo havugwa ibigwari umusozi wa Nyabimata niho habereye ibanga bakomando badatinya batibaho ngo turataje bari waciye umurongo amaremba ruguruzwa endo bambwirerutse n'ingabo turarutashe ku rugamba turi ntware ntabwo havugwa ibigwari kaporare tingitingi urugamba rarutuku z'ikirere ziramanurwa izatabaye zishyubwo bari baje kuturwanya nibo batuguye mu nda batumwanze turamuzi n'uwatubeshye tukamarana bati hobe ntwari mwatashe endo bambwirerutse n'ingabo turarutashe ku rugamba turi ntware ntabwo havugwa ibigwari. Radio Televiziyo Ubwiyunge uyu munsi turi ku itariki 27 z'ukwezi kwa munani mu 2021 muri kumwe na Hategekimana Feliciane na Madame Chantal Mutega. Banyarwandakazi tubanje kubasuhuza tubifuriza amahoro y'Imana. Uyu munsi dufite umutumirwa w'imena mumenyereye ariko byaba byiza aje kubibwira ubwe tukaba twishimiye kumwakira kuri Radio Televiziyo Ubwiyunge. Madame Chantal Mutega waha umutumirwa wacu ikaze ugasuhuza n'abakunzi bacu noneho tugatangira ikiganiro nyamukuru twateguye kuri uyu munsi. Reka mbaze gusuze Felicien we dufatanyije ikiganiro nkabasuhuje n'abari kuri technique badufasha kugitunganya no kugeza ku bakunzi bacu. Nkabasuhuje abanyarwandakazi n'abanyarwanda bose badukurikiye abakunzi ba Radio Televiziyo Ubwiyunge ariko cyane cyane nkaba nishimiye kongera kwakira umushyitsi ntabwo kiri umushyitsi muramuzi kuko ni umuntu uvugisha ukuri nyakuri. Reka muhe ikaze aze abibwire anabasuhuze hanyuma dutangire ikiganiro. Ijambo ni ryawe bwana John Mako. Murakoze ariko ndabasuje kandi mbashimiye uburyo muzi gusobanura amagambo n'uburyo mutegura ikiganiro no kugisasira. Iyo magambo nge ntayo nashobora ariko kandi rwose ntangiye mbiyama ntabwo ndi umushyitsi sindi n'umutumirwa jewe ndi umwefereni. Ibyo bintu mubimenye mubishyire hakado mubyandike mu nyuguti nkuru ejo batazajya bagira ngo wenda se ngo hari ahandi hantu nishe ntaho kubera ko ndumva ikintu nyamukuru ikintu dukeneye aka kanya ni ukwirwanaho. Ubwo rero nkabandamukije abantu bose batwumva n'abazadukurikirana n'abashaka kudufasha muri urugamba ko rwose tubahaye ikaze. Murakoze. Turagushimiye John Mako utigiwe ndi umwefereni. Iby'agaciro byerekana ko uri umuntu udakorera mu mwobo ntabwo ukora bufuku ukora ku mugaragaro kandi ukabwira abanyarwanda igikwiye kugira ngo bibohoze ingoyi ibaboshye. Bwana Mako urakomeye? Ndakomeye rwose ndakomeye nta mpungenge mfite nditeguye ndambaye ntabwo nsinziriye. Turagushimiye kongera kugaruka kuvugisha abanyarwanda. Nibyo koko ntabwo uri umushyitsi nta nubwo uri umutumirwa oya urishyira ukizana uri uwacu Radio Televiziyo ni yawe ngaho gira icyo ubwira abanyarwanda. Ariko wenda Felicien akubaze niba hari ikibazo afite ariko ngira ngo ubanze utubwire muri rusange uko situation y'iki gihe uyibona ariko reka Felicien wenda bishyiremo n'ikibazo ayimukomereze hamwe. Ndagushimiye Madame Chantal Mutega, ndagushimiye John Mako, ni by'agaciro kongera kubana nawe
turanasanganywe. Ikibazo cya mbere nakubaza, maze iminsi mbona abanyarwanda bitaba Imana barashwe n'inzego z'umutekano, nkabona abanyarwanda banizwe bishwe urw'agashinyaguro, ariko nko kuvuga utundi mu FRN, leta y'u Rwanda mubona ko igerageza kubwira abantu ko nta muntu ugerageza ngo gushaka gukangurira abaturage ko bigaragambya ngo batabanje kubiha umugisha ngo nibo bagomba gutanga uburenganzira. Leta y'u Rwanda hari abantu bamwe bo muri FRN bafungiye muri Kangoro Court hariya mu Rwanda, bajya bajyana mu nkiko bakavuga ngo ibyo babarega ngo nuko binjiye mu mitwe yitwaje intwaro itemewe n'amategeko. None nkaba nakubaza, leta y'u Rwanda ikandamiza abanyarwanda baba bari imbere mu gihugu baba bari hanze, turareba tugasanga leta y'u Rwanda rizanaduha uburenganzira, ati murebe turabakandamije noneho tubahaye uburenganzira kugira ngo mwirwaneho, cyangwa aho bigeze nuko ahubwo twubwacu abanyarwanda ari natwe twakerewe kugira ngo ibyo turimo gukorerwa bikomeze bidukorerwe. Murareba mugasanga byakora iki ibyo bintu? Byumva ko uruhande rwawe wumva ko leta y'u Rwanda ariyo yaduha uburenganzira, ati nyamuneka nimuhaguruke mwirenganure kuko turabarenganya, cyangwa mubibona mute bwana John Mako? Kandi nishimiye kubana nawe, ni iby'agaciro. Felicien, iriya ntabwo ari leta kuri jewe, sinyifata nka leta kuko leta yose ibereye gukunda abaturage bayo. Leta yose iyo ikorera abaturage yirinda ko umuturage yanakomereka. Naho leta yita ko ari leta, iriya mafia yitwa ko ari leta, yo ubwayo yica abaturage. Hari ikintu kimwe cyantangaje muri iyi minsi, uburyo abaturage bamaze kwicwa n'inkotanyi bararuta umubare abishwe n'iyo covid bari kuvuga. Aho umupolisi ahaguruka akarasa umuntu, nta rukiko rubayeho, nta cyaha umuntu yakoze, yamurindaga covid, ahubwo ngo aba yamurinda ya covid agahita amwica. Ni ibintu bibabaje biteye agahinda, ariko ikigaragara cyo nuko twebwe abaturage twebwe tubyemera. Ibyo kuvuga ko ngo hari imitwe ngo itemewe, ntabwo tugomba kwemerwa n'iriya leta y'abicanyi. Nta nubwo nkeneye kwinyemera jewe, kubera ko iramutse inyemeye nuko naba nkora nkayo. Icyo dupfa nayo ni akarengane, ni ishimuta, ni iyicarubozo, ni ukwicwa no gusahura abaturage. Icyo kintu rero leta kugira ngo ikwemere ni ukuba ukora nk'iyo leta. Muri make rero ibyo kuvuga ko abantu batemewe na leta rwose nibyo. Ntabwo twe dukeneye kwemerwa na leta y'abicanyi, ntabwo ikorera abanyarwanda, ni agatsiko kisahurira, ni agatsiko gashaka gusigarana igihugu cyonyine, noneho abaturage kakabamara kagateramo abandi baturage. Ndumva muri make rero uwavuga ko hari amategeko agiye gukurikiza kurwana n'iriya leta, amategeko yaba mpuzamahanga, yaba amategeko agenga intambara, uwo muntu aba ari kurota, bari kwibeshya. Nk'urugero Felicien, tuzi neza ko n'inyamaswa zifite uburenganzira, ariko iyo isohotse muri pariki ikaza yica abaturage, biba ngombwa ko abaturage bafata imiheto bakayirwanya. Ubwo rero n'iriya leta niko imeze, nta kintu ngomba gukurikiza cyayo uretse kuyirwanya. Ndumva nta kintu nagusubiza. Murakoze. Urakoze John Mako. Nibyo rwose guhohotera abaturage kandi aribo babashyizeho. Leta nyine yo ugomba kurebera umuturage ngo adahungabana, ngo adasonza, aticwa. Ariko leta y'i Kigali tubona yo wagira ngo niyo ntego yayo, utoteza umuturage kugeza bamwambuye n'ubuzima. Kandi murabona ko bajya bakaba nk'abasirikare bamaze kwica abantu, ntawe bajya bashyiranga ngo bamwerekane bamwamagane. Ubwo se si uko aba yatumwe? Aba yatumwe, bafite porogaramu yo kugumya kumara abanyarwanda ubatifuje wese. Ikibi ni uko nyine bamara, baherutse no kubivuga ati bariho abasore batumazeho. Kuki John Mako, kuki bibanda ku basore? Ugasanga nyine ngo iyo covid ngo barenze kuri covid, bakicwa barashwe ku mugaragaro babareba, ariko abayobozi babo ntibatinye kuvuga ngo yarwanyaga abasirikare, yarwanyaga abapolisi, kandi yaraboshye, bari bamwambitse amapingu. Ubwo John Mako, wowe kwiya gukingira ikibaba
n'ari abicanyi barasa abanyarwanda ku mugaragaro, wowe wabivugaho iki? Ugafatanya ndetse hari n'umwana w'umukobwa uheretse kuvuga ati tuzafata amabuye dufate imihoro twirwaneho. Ubwo ejo nibongera guhaguruka abaturage bagatangira bagatemana nyine bagatema, cyokora bazatema bariya abapolisi wa mugani baza kubatoteza, ubwo bazavuga ngo abaturage bakoze jenoside. Urabivugaho iki John Mako? jewe hari ibintu byinshi cyane wenda se ntajya nibazaho kuri FPR, kuko nzi neza ko FPR ntabwo ari y'abanyarwanda, nta nubwo ari bayishyiraho, yishyiraho. Ikindi nuko nzi neza ko abasaza abakuze bose batinya bya byaha FPR ihimba igashyiraho mu nkiko zabo zidakurikije amategeko, inkiko zo kubamba. None abasaza bakavuga bati nimvuga ntabwo bari bunyumva, ahubwo bahita banyica n'umuryango wanjye. Icyo gihe abasore kubera ko aribo batangiye kuvuga bahagurutse, nibo babangamiwe, kandi revolution ni y'abasore nyine. Niyo mpamvu rero umusore ahari kumureba gusa byonyine bamwikeka, bakabaramurigishije. Umuntu utekereza muzima bakabaramwishe, abagafungwa. Iyo niyo mpamvu abasaza babona ko batinya, kubera ko umuntu ufite imyaka 20 muri kiriya gihe wese nta kintu apfa kuvuga iyo atari umuntu ufite iyo ngabire yo kuvugisha ukuri, atari wa muntu batigiye napfira ukuri. Abanyarwanda hafi ya bose ni abanyabwoba, akaba ariyo mpamvu ubona ko FPR ikomeza kwimonogoza. Ariko kuvuga ko yarasha abaturage, yinjiye yica abaturage, irangije n'abayifashije babandi bavuga ko ibintu bigomba guhinduka, irabica abandi irabatorongeza. Muri make rero icyo navuga nuko FPR umugambi wayo nuwo kumara abanyarwanda ubundi gasigarana ubutaka. Abaturage rero icyo nabakangurira nuko bagomba kwirwanaho. Niba badashaka no kudufasha wenda se ngo baze muri urugamba, nibirwaneho ubwabo, kuko nubwo twavuga ngo turi gutabara abanyarwanda tuzahasanga bangahe. Bagomba kubanza kwirwanaho. Hari ikintu bakunda gukora cy'ikinamico, hari uwo bita Ntabajyana, ndakeka baherutse kwica. Ejo bundi bagize batya bati leta yatweretse abagize uruhare mu kwica wa wundi Ntabajyana. Siko bigenda. Hari abantu benshi cyane bafunzwe batagira amadosiye, hari abantu benshi cyane bafunzwe barengana. Baragenda abantu bakabakora iyicarubozo nk'uko bimaze iminsi bivugwa ku radio n'amateleviziyo atandukanye, bagafata wa muntu n'ubundi bamaze kumwonona bakamuzana, nta jambo ari buvuge, nta cyo ari buhakane, bakamushyira imbere bakamuga ati ugomba kwemera ko uri mu bantu bishe uriya muntu. Umuntu tugasigara tumutuka ngo ni ikivume, ngo ni mubi, ariko mu by'ukuri abantu bararengana. Muri make rero ikigaragara nuko umuntu ushaka kugira icyo yavuga ngo hari amategeko ari kubahiriza y'iriya leta, aba ari kwishuka, ni indyarya, ni umubeshyi, ni rutemayeze. Icyo numva nuko abaturage bagahagurutse, nk'abari abaturage barutse kugaragaza umujinya wabo ubwo hicwaga umwana bataziriye Ndimbati, bagahaguruka n'umurenge wa Nzige, bagahaguruka. Ntabwo ari Nzige gusa, u Rwanda rugizwe n'imirenge myinshi cyane. Abaturage bagahaguruka, ibibakorerwa nabo babona ko atari byo. Ikintu cyo kwitwaza covid bakagishyira hasi, kuko ngerageje mu makuru nakusanyije, nta handi hantu umuturage yishwe kuri iyi si azizwa ngo yanze kwirinda covid keretse mu Rwanda honyine. Ubwo rero muri make ikiri mu Rwanda muzaba mukibona, ariko mu by'ukuri nuko abaturage bagomba guhaguruka bakirwanaho. Umupolisi tubahirije amategeko nabo bakamuhana badakurikije itegeko. Ndumva nta kintu nagusubiza. Murakoze. None se bwana John Mako, uti hari abantu benshi njya numva bavuga b'abanyepolitike batabaturage bagomba guhaguruka, ariko mwitegereze hari nk'intwari zahagurutse, harimo Victoire Ingabire wabaga mu gihugu cy'amahanga akamanuka akagera mu Rwanda, tuzi ukuntu bamubyinishije agati ndetse agafungwa imyaka 8, akajurira ati nta nubwo nagombye gufungwa n'icyumweru kuko nta kintu mfungirwa. Bakayikata bakayongera bakayigira 16, akaza gufungurwa ngo yahawe imbabazi na perezida wa Repubulika, kandi nawe abizi ko nta kintu yari yafungiwe. Ba Bernard Ntaganda baravuze bati abaturage bararengana, uko byabagendekeye murabizi. Bayidamange murabibona, bakarasira murabibona. Abaturage iyi leta yakandamije
tunaganira nabo bakavuga bati hano mu Rwanda kugira ngo muhaguruke niyo mwaba muri 3,000 ntago FPR n'abicanyi batinya kuba minca mu rusasu. Abanyepolitike bajya bavuga ngo bo biteguye ko abaturage bazahaguruka, urareba ugasanga cyane cyane abiganje hanze bari dakoro ko bashobora kuzajya nko mu gihugu kimwe duturanye bakagenda arenda ari 500 bakambuka umupaka nk'abana b'u Rwanda bakajya gufatanya n'abanyarwanda kubatinyura kugira ngo bakureho iyi leta iriho. Cyangwa muri analize zawe iyo abantu babivuga ubona ari bya bindi byo kuvuga amagambo muri teori ariko nta pratique, badafite na objectif ko ibyo bintu bagomba kubikora. Ubibona ite John Mako? Ibyo dusaba abaturage turi dakoro ko tugomba kubifatanya nabo, cyangwa ibyo tubafata ni bya bindi byo gushora abantu wowe ugasigara wirebera uri guhengereza ku rukuta rw'inzu. Ubibona ute John Mako? Nibyo koko icyo kintu bakunda kugikoresha cyo kubwira abaturage ngo nibahaguruke. Abaturage bagomba guhaguruka, ariko se bagomba guhaguruka ninde ubari imbere, ninde bakurikiye? Iki ni ikibazo gikomeye cyane kubera ko abaturage niwo mutungo w'igihugu. Naho abanyepolitike ntabwo ashobora kuba abanyepolitike badafite umuntu ubakurikiye. Ariko noneho ikibabaje nuko ari n'abanyepolitike bo bavuga gusa ntibagaragaze n'akababaro n'akarengane n'uburyo abaturage bashobora guhagurukamo. Nibyo koko guhaguruka no kwitabara nuko umuturage nibo banyagirwa, nibo bashonje, nibo baraswa, nibo bakubitwa. Ariko se kandi umunyepolitike ushaka kuzabayobora we ahagurutse mu buhe buryo? Ari kubereka ubuhe buryo bwo guhagurukamo? Icyo ni ikibazo gikomeye cyane. Gusa hari ijambo waruvuze ngo abanyepolitike ngo nabo bashobora kwambuka bagafata indege bakagenda bakinjira ku mupaka bagafasha abaturage. Ntabwo bishoboka. Abanyepolitike mbona hano ntabwo bishoboka, ahubwo ni babandi bigeze kuba abanyepolitike bashaka ko basubirana bya byoro na ya myanya, ariko igihe cyararenze. Abiteguye muri bake mbona ntabwo bageze no kuri 2%. Generalije ntabwo barenze 2%, nabo kandi nabo baracyafite ubwoba. Niba umuntu agitinya kuvuga ko kwirwanaho umuntu agafata intwaro akirwanaho mu gihe yugarijwe n'umwanzi, ngo ahubwo ngo abaturage ngo hari ubundi buryo bakora, uko bazahaguruka kose batari kwirwanaho baza bahagurutse nk'ibigorye. Ndakubwiza ukuri, kubwira umuturage ngo ahaguruke yirwaneho ni kwa kundi wa mupolisi abahereza opportunité akaza karasa umuntu, bagahita baprofita ko kantu bagahaguruka nabo, noneho bagakora ya myigaragambyo yo kurwana. Ariko mpaka wa mupolisi wabikoze akagwa aho ngaho, n'ubigerageje akagwa kubera ko n'undi bazatinya amasasu kugeza ryari. Baraswa buri munsi, bicwa buri munsi. Ubwo rero ndumva muri make umuntu ubwira abaturage ngo mwakareka tukavuga, uzavugana na ziriya nkotanyi gute? Muzavugana ye magambo? Abagiranye nabo amasezerano ngo y'amahoro yarusha byagenze bite? Barayakotse barangije barabica. Bariya abantu n'abicanyi, nkunda kubivuga, mwibuke neza ko misiyo zabo n'abicanyi. Abahungiye Burundi muri 72 nibo bakoze ibara, muri 93 nibo bakoze ibara. Impamvu nkunda kubivuga nuko i Burundi mpafite umuryango kandi na makuru mfite, ni igihugu navukiye ku mupaka muri metero. Ubwo rero ibyo bintu ndabizi neza. Wibeshya ko hari ibindi jambo ashobora kubwira bari abantu atabarwanije ngo abakure ku butegetsi, akabazi neza ko abaturage bahaguruka bagakora iki? Ni umuturage agomba guhaguruka, mubwire ko agomba kwirwanaho. Umuturage ntiyongere kwicara mu nzu ngo araryamye arasinziriye ataryamiye magabo, niko abarundi babivuga. Ni ukuryamira magabo, ni ukuryama utaryamye, ukaryama n'intwaro. Intwaro ntabwo ari Kalashnikov gusa. Umuntu uje kukubomeraho urugi ukamwitegura akagwamo imbere yanaguyemo burundu, urumva akinjira agahita agwa aho ngaho, ntabwo bazongera kubikora. Ikindi rero nkunda kumva abantu bavuga ngo imbunda ngo nibishoboka. No, twebwe ntabwo tugomba kurwana nk'abanyamerika, nta bikoresho bihagije dufite nk'ibyabo. Ariko kubera violence bakoresha, ziriya nkotanyi zikoresha, natwe tugomba gukoresha indi violence kuri bo. Nicyo mubwira abaturage. Naho waba avuga ko wenda se azabwira abaturage ngo nibahaguruke gusa ubundi bahagaraye nk'aburizi bendera ry'igihugu, we yabari kubabeshya. Guhaguruka ni ukwinyagambura ukagira icyo ukora ku muntu uri kukwambura ubuzima aguhohotera kurenganya.
ndumva ariko none nagusubiza John murakoze. none John Mako, mbere y'uko mugenzi wawe nge nawe agira icyo akubaza, burya uganira n'abantu batandukanye, abanyepolitiki cyane bari mu mashyaka hanze n'abantu bo muri sosiyete sivile, bakavuga ngo ntabwo bo babona ko intwaro ari ngombwa, ngo diplomase ndetse n'ikaramu ngo izakuraho buriya butegetsi. Nakwitegereza FPR yafashe ubutegetsi muri 1994 kugeza kuri uyu munsi, imyaka 28 irashize. FPR ntiyigeze ihagarika ubwicanyi imbere mu gihugu mu Rwanda. FPR ntiyigeze ihagarika ubwicanyi gukurikira abanyarwanda hanze aho bahungiye mu bihugu byose byo ku isi kugira ngo bajye kubicirayo bakoresheje igishoboka icyo ari cyo cyose. Aba banyepolitike iyo bavuga nk'uko cyangwa bo muri sosiyete sivile baba batera ikirenge nko mu cya FPR batabizi ko batera ikirenge mu cyayo, ivuga ngo nta muntu wayirwanya ngo kandi ngo atabiherewe uburenganzira. Iyo witegereje nk'aba bantu yenda bari hanze bavuga ko baharanira uburenganzira bw'abanyarwanda, kuki bafite imvugo nk'iyo ngiyo Bwana Mako? Ariko nkanavuga nti nkaho uvuga uti ndi muri FRN, yariyemeje FRN n'abanyarwanda bacitse ku icumu rya FPR inkotanyi, haba mu mashyamba ya Kongo no hirya no hino, n'abana bacurugwa bufune na buhoro mu Rwanda. Abiyemeje nta muntu n'umwe ntekereza ko bazasaba uburenganzira ngo nabaha autorisation yo kugira ngo birwaneho. Bariyemeje kandi babifitiye uburenganzira. We hari ikintu wabivugaho John Mako? Feliciane, abo banyepolitike n'abo muri societe civile bavuga ko ngo intwaro ngo si ngombwa, ngo ibiki, abo ngabo ni abatesi Feliciane. Ikintu cya mbere ugomba kumenya, hari abamaze imyaka irenga 20-30 hano i Burayi, urumva bataranagera no muri urwo Rwanda ngo bajye kurureba. Ikindi abo banyepolitike bavuga uko nguko ntacyo baganya mu Rwanda. Imiryango, abana n'abuzukuru bose bicaye hano, bene wabo na banyina wabo na babyara babo, abandi ni abandi batagira umutima nyine badatekereza n'imiryango, badashobora no kohereza n'amadolari 50 ngo bafashe bamwe mu miryango yabo. Abo ngabo bavuga uko nguko rero ni babandi bafite ikarita gusa yuko bavuga ikinyarwanda, ariko mu by'ukuri umutima wabo ukabura aho, bakaba barabuze ikindi kintu bakora. None bakavuga bati reka tujye muri societe civile, reka tujye mu dukine politike, ariko mu by'ukuri ntacyo baganya. Ntiwanamubaza n'abaturage batuye ku gasozi k'iwabo aho yavukiye ngo akubwire ngo kwa runaka ndacyahibuka, kwa runaka ndacyahibuka. Urumva uwo muntu rero uvuga ibyo ngibyo ni ukurangaza gusa, kubera ko ndamya neza ko nawe ibandi rimwinjiranye iwe mu nzu, atavuga ati reka dati reka ntunze rwose ibandi ryanyinjiranye n'umutima mwiza baze bakuri. No, ufite icyo ukora wagikora. Nta nubwo wakwibuka guhamagara polisi mu gihe usumbirijwe, ubanza kwirwanaho. Wenda se warwanyaga bamaze kugenda urokotse, ukabahamagara polisi hano hababereye ibintu binebi. Ariko biriya byose ni imiteto, ni imikino, no gushinyagura. Ndumva nta kintu nakubwira. Murakoze. Banyarwandakazi, Banyarwanda, nibyo koko mugomba guhaguka mukirwanaho, mugakoresha ibyo mushoboye byose mukikuraho abantu baza kubatoteza, kuko nimutirwanaho bazagenda bica umwe babamareho. Naho nimuhaguruka bazapfa, muzapfamo, ariko nibura nabo bazatangira kujya bagenda bikandagira mbere yo kuza kubahohotera. Nibyo koko nimuhaguruke mwirwaneho rwose. Ariko nyine twabwira abantu bahagaze bicaye hanze bibereye mu bushyuhe, bagira cyo bagashyushya ngo nimuhaguruke mukora ibi n'ibi, bo bibereye hanze, aho kuvuga koko nk'uko mugenzi wanjye yabivuze ati kuki batahaguruka bagende nibura mu bihugu duturanye, noneho nabo binjire mu Rwanda. nta ntwaro bafitira, nabo babuzwe kwinjira mu Rwanda kandi bageze ku mupaka. Turebe noneho abaturage nibabona namwe mwabikoze, abanyapolitike cyane cyane bavuga bati babikoze, nabo bazahaguruka koko, bazabona bati bo bariho barasubiza abandi hanze, barabirukana kwinjira mu gihugu cyabo. Niba abandi kuko badukangurira guhaguruka no kwirwanaho, reka tubashyigikire, reka duhaguruke natwe. Uko niko abaturage bari bakwiye kubwirwa, no aho kwicara ngo twigumire mu bushyuhe tujye gushyushya abaturage ngo nimuhaguruke kwamagana. Iryo jambo rero kwamagana ryo risigaye ryarabaye kwamagana. Muramagana se baramagana inyoni? Oya, bariya bantu n'abicanyi,
nimubagendere kure ariko muhaguruke mwirwa nk'uko nyine b'abaturage bahagurutse bati uyu mwana wacu mumaze kwica ntagire uzitugera iruhande. Mwabonye ko nta n'umutegetsi wahageze, baratiye nyine kuko barabonye ko abandi bariye karungu. Nuko rero nimuhaguruke ariko murebe, ntabwo tuvugisha amagambo twebwe muri CNRD-FLN. Turavuga ko tuzi ko aho iruhande hari abasore n'inkumi ba FLN biyemeje kuza kubafasha no gutanga ubuzima bwabo kugira ngo babakure mu kabaro murimo. Mubashyigikire, mubasange, ariko nimune muhaguruka, munahagurutse aho imbere, nabo nyine bazahita baza basanganire, bazi rwose babafashe. Bakayima twigobotere kariya agatsiko kadashyitse, agatsiko k'abicanyi. Nta kubona rwose u Rwanda igihugu kiyoborwa nta bicanyi, bagahaguruka nta butabera bubaho. Mwumvise ko noneho ngo hari n'abanyakenya bize mu Rwanda, bizemo amategeko, babujijwe kuzagira icyo bakora babujijwe kuzababuka muri Kenya kuko bavuga bati mu Rwanda ngo nta mategeko abaho bakurikije uko wa undi mukuru w'igihugu umwe ngo Paul Kagame yavuze ati ino nta mategeko, twebwe dukoresha dukoresha amarangamutima yacu n'imitamo nuko twabihisemo, amategeko ntariho. Abwo rero dore ko apfa kuvuga ibintu gutyo akabona ko bitajya mu matwi abandi. Niyo mpamvu ni imwe mu mpamvu mbona Kenya yabujije abo bantu bize amategeko mu Rwanda kuba bagira icyo bakora, kuko bavuga bati umukuru w'igihugu arihanukira ati nta mategeko dukoresha, tugakoresha amabwiriza amahitamo yacu. Ubwo John Mako we wabivugaho iki? Nk'icyo gihugu kigira umukuru w'igihugu agatangira akavuga ibintu ngo nta mategeko hari, akavuga ku mugaragaro, ariko abandi bagatura ntiyage n'inteko ihabuke ngo ibyamagane. John Mako wabivugaho iki? Urakoze cyane ku bijyanye n'amategeko, kuko kiriya gihugu uvuze ko kigendera ku mategeko cyangwa uwahize amategeko agomba kuyubahiriza. Niba ari abacamanza nyine ubona batoranywa bakabashyirira mu nteko z'abacamanza, imanza baca murazibona. Cyakora hari abantu maze gushimira, harimo bagiye kugera kuri 4 idamange, harimo Muzehe Rusesabagina, harimo Karasira, harimo n'undi musaza baherutse kuvana ngo mu Buholande. Yaravuze ati ntabyo njurira, nta n'ibyo nakwirirwa n'umwanya wanjye, abo bose ndumva iyo mvugo baba barabivuzemo, kuko n'abazaza mu nyuma niko bazabagenza. Karasira ati ushobora kuburana wemera icyaha bikarangira ukatiwe burundu, ati niyo mpamvu nta butabera ntegereje kuri aka gatsiko kayobora, nikereze igihe ibintu bizahinduka. Kagame nawe ati dufite ubutabera bubiri, hari abo turangiriza iyo ngiyo, tabandi naba ngaba mubona hano. Ibyo yarabyivugiye. Ikintu cya mbere nemera rero kandi ndashobora kwirirwa nshidikanyaho, nuko igihugu kiri mu mage. Igihugu kigeze ahantu habi hasharira, igihugu kiri mu bibazo bikomeye cyane, ku buryo ibiri kubera hariya hantu twese turabibona. Hari ababyibaza ukundi, hari abagishidikanya, ariko iki gihugu gifite ibibazo byinshi cyane. Muri make rero, umuntu ushaka kubahiriza itegeko byabariye abicanyi, nabanze ahabwe uburenganzira bwe. Niba abo bicanyi, yaba polisi, baba abacamanza, baba abasirikare, zaba izo nzego zindi ngo zikora bufuku zitagaragara, niba zitaguhaye uburenganzira bwawe, nta n'impamvu yo kubahiriza itegeko ritagendeye ku burenganzira. Muri make rero iby'amategeko giye kumbira ngo amategeko y'u Rwanda ngo ahana ibi ngo agira ibi, rwose ibyo byaba ari inzozi. Ntabwo ari uko mvuga ngo wenda se ngo ndi muri Amerika, no. Giye kumbira ngo bazanshimuta, ngo banshinje ibyaha bakagira bate. Jewe narabwiye ko agatwe kanjye kazagenda kazize gusa guharanira ko abaturage bigenga n'igihugu kikigenga kikagira umutekano. Umuntu agakora utwe FPR itamuhagaze hejuru, ushaka gucuruza agacuruza, uhinga gahinga, worora korora, ukora business mu buryo butandukanye akabikora, nta bandi bimuhagaze hejuru. Ndumva muri make rero
gihe icyo nasubiza nuko amategeko mu Rwanda ntayo. Ni nayo mpamvu ntagomba kugira ubwo kuvuga ko ngomba kubarwanya kubera ko nyine batubahiriza amategeko yanditse. ubwo reka nkomerezeho twongere tuganire ariko cyane cyane nyine ku rubyiruko. Mako nawe uru rubyiruko urongera babwira uti nimuhaguruke ariko mwirwaneho, wahamagara n'abavuga gusa nimuhaguruke bigaramiye hirya biberanye hamwe n'abana babo n'abuzukuru n'iki, ntacyo bitayeho, bagusanga bakajya kwifotoza ngo barakangurira abaturage guhaguruka gusa ntacyo bakoze. Ubwo cyari cyo wowe wavugaho. Simbizi niba Feliciane yabamaye akanya gatoya. Mu by'ukuri hari ikintu kimwe kiba kibabaje kandi giteye agahinda. Sinumva uburyo erega biriya byo kubwira abaturage ngo intambara ngo ntabwo ari zarangiza ibibazo kandi bagabweho intambara, bimeze nko kuba umuntu arwaye arembye ukajya umubwira ngo niyihangane kandi akubwira ati ko imiti ari iriya n'iriya yo kumvura mwambare mukampa imiti, ukamubwira ngo yango niwihangane rwose ngo iriya miti ngo si myiza ngo yakuvura ngo ariko ngo burya ngo umuti ngo hari ubundi busembwe ngo ushobora kugusigamo. No, niba ari umuti kandi nkaba ndembye wo kambwira ngo nihangane ngo nsenga Imana ngo nzakira, kandi nkeneye umuti wo kunywa. Niba nakomeretse nkeneye komorwa ngashyirwaho igipfuko, wo kambwira ngo senga Imana. Biriya ni nko kubwira umuturage ngo senga Imana. Daba kirisitu bavuga ngo nibasenge gusa nta kintu bashobora gukora. Abanyepolitike rero ni indyarya, ni abanyabwoba, cyangwa se n'abandi barekereje ati wenda si ibintu bizahinduka ubundi nanjye bampamagare kubera ko naho ragomba nti intambara ntabwo ari ngombwa. Utinya intambara kuri FPR rero nuko nawe adashaka ko umuturage anywa umuti wo gukira. Ndumva ariko nagusubiza murakoze. Turagushimiye John Mako, dusoza ikiganiro cyacu ariko ntago narangiza ntakubajije iki kintu. Abanyarwanda bari hanze ubushize warabidusobanuriye, dufite ubushobozi, dufite ubwenge, bafite ubutunzi. Urabona ko abantu 99% bose bifuza impinduka mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, baba bari hanze baba bari imbere mu gihugu. Ariko abenshi bumva ko haba bakoresheje imbaraga zabo baba bakoresheje ubutunzi hari abandi bantu bagomba kubikora bo bakazabigeraho babikoze. John Mako ko mubizi ko urugamba ari ikintu kitoroshye, abaharanira ubwisanzure bose ku isi yose bahura n'ingorane zidasanzwe. Kuki abanyarwanda bafite umuco umeze nk'uyu nguyu? None ngo reka nkubaze n'ikindi ariko abazumva iki kiganiro muzambabarire, kubaza iki kintu ntabwo ari ukuvangura yenda ngo ibintu by'amoko byatwokamye. Hari abantu bambajije cyane cyane ntatinya kubivuga bo mu bwoko bw'abatutsi, bambwira bati iyo twitegereje hano hanze dusanga hari ikibazo gikomeye cyane. Twe twitegereza abahutu bari hano hanze b'abanyabwenge, bafite ubushobozi, bafite amafaranga, bafite amashuri, nta kintu na kimwe babuze. Noneho wakwitegereza nombure yabo ukareba n'ibintu bakorerwa, yaba ari abari hanze babesherwa, yaba ari abari imbere mu gihugu, ukareba ukavuga uti aba bantu bafite iyihe ndwara. Barangiza banambwira bati nko ku ruhande rw'abatutsi ndatekereza ko badashobora gukorerwa nk'ibyo bakorerwa niyo yaba ari 1/3 kiri hanze kingana n'abahutu bari hanze, ngo bumve ko ibyo bintu bagomba kubyihanganira. Nubwo n'abatutsi nabo ibikorerwa abahutu bari hanze batemera iriya leta y'agatsiko, n'abatutsi nibyo bakorerwa. Ariko se ibi bintu dukorerwa ubona abanyarwanda ubwabo bashobora kujya ku ruhande bakirengagiza uruhare babigiramo, cyane cyane impfu z'abanyarwanda zikorerwa mu gihugu? Twebwe nta ruhare rukomeye tubifitemo. Bwana John Mako, umbaje ikibazo rwose maze iminsi nibazaho ariko igisubizo narakibonye. Ye ntabwo urabizi neza ko mu mikurire yanjye cyangwa se mu mitekerereze yanjye ntabwo njya ntinya kuvuga umuhutu cyangwa umututsi n'umutwa, ko ibyo ndabizi neza ko n'uburenganzira bwanjye mpabwa n'itegeko, ntabwo bitegekwa na FPR cyangwa ngo njye gusubiramo ya magambo ya FPR. Abo bahutu benshi cyane rero ubona birirwa bavugira mu matamatama basingiza, abenshi ndetse intore nyinshi cyane nyinshi zitwihishemo nabo bahutu.
icya mbere bamwe babitewe n'ihahamuka, abandi ntabwo bifitiye gutekereza, abandi nuko baba bafite ibyo bishinja Feliciane, abandi nuko bafite ibyo bishinja. Buriya dusubiye inyuma twazasanga amateka azatwereka impamvu bari bameze uko. Nibo ujya kubona ukabona ahubwo ari kwanga se ngo nkabamako ngo bari kuvuga ibiki, ngo barabura gukora ibyo bakora, ngo ni ibiki bari kuvuga, bibereye ngo muri Amerika uhabuze. Muri Amerika ntabwo umuntu ntabwo agizwe n'inyama gusa n'amaraso, umuntu agizwe na roho. Niba roho yanjye ishobora kwibagirwa karengane, roho yanjye ikibagirwa ko hari abantu bishwe barengana, hari abasahuye ibyabo, hari abafunzwe imyaka n'imyaka babesherwa kubera ko FPR yabanyaze yabura ikibariha ahubwo ikabagerekaho ibyaha. Ubwo rero nanjye naba narapfuye kubera ko je ntabwo ndi umupfu muri abo ngabo bibaza ibyo ngibyo. Ntabwo umuntu agizwe gusa no kurya no kunywa ubundi akadamara hano muri Amerika, siko biri. Abo bantu bose rero wumva birwa barebera, wanamusaba n'idolari akari kwima, nuko azi neza ko hari amanyanga ari inyuma dushobora kuzamenya, kandi ibi bizayatwereka. Niba atari ibyo rero nibahaguruke bareke gukupa telefone za mako. Abo twavuganaga bamwe reka da, abandi reka da simbizi, bahinduye imirongo kubera ko dushobora kuba tuziranye. Ariko twaba tuziranye tutaziranye, amaherezo ningire icyo nkumenya aho nzakivuga. Abandi bashobora kuba bashuka abaturage rero nabo bantu bazana iby'iyobokamana. Iyobokamana rizima rishingiye ku mubiri w'umuntu, kuri roho y'umuntu. Ntabwo ushobora kujyana umuntu mu ijuru warananiwe no gufasha umubiri we kubaho neza muri iyi si, ntibishoboka. Ubwo rero abo bateka mitwe bose bavanga uyu munsi ijambo ry'Imana ibiki n'ibiki, hari n'abandi babikora neza, bari no kwikora neza muri iyi minsi, basanisha ijambo ry'Imana n'ubuzima turimo. Ubwo rero ntakubeshye aba bahutu bari hano hanze, ngira ngo icyo bashakaga n'amateke n'ibijumba n'imyumbati, none babonye inkoko n'ihene n'isamaki n'inyama z'inka. Ubwo ubwenge bwabo n'ubwo. Ikindi nuko niba batabikora ibigira nkana, nuko hari icyo bakoze. Kandi n'ubundi umwicanyi wese si wo muri FPR gusa mu nkotanyi, umwicanyi wese wisha abantu muri genocide, uwisha abantu no mu buhungiro, gare n'abagize mu buhungiro bica abandi, urumva. Abo bose rero umwicanyi n'umwicanyi. Muri make rero icyo navuga nuko batagendeye ku isura y'ubuhutu n'ubututsi, bakagombye kuba intwari. Njyamora mbibabwira ko intwari maze kubona muri generation yanjye n'abana b'abatutsi bahagurutse bakavuga bati n'abahutu n'abantu, aba batutsi bandi bari kurengana, abantu bararengana. Ariko abahutu bo ahubwo ngira ngo bongeje ibiganza, nawe kwirirwa bakoma amashyi. Ariko uwo turwana nawe nzi neza ko igihe kizagera hagasigara ngo kera habayeho leta mbi y'abicanyi yitwaga FPR, ifite intore zikorera mu gihugu n'izikorera hanze, abantu bagasigara basoma ayo mateka, abayibuka bakiruhutsa. Ndumva nta kindi jambo navuga. Murakoze. John Mako rwose ngewe ufite intekerezo ikintu najyaga nibaza, ariko mbo ukimpereye igisubizo koko. Ntanibaza abahutu bicaye hariya akavuga bakamagara n'abantu bahagurutse barwanye kiriya gitugu, kubera iki babikora? Naho koko hagomba kuba harimo abiganjemo abakoze amarorerwa batwigira ngo batabavumbura, cyangwa niba banabavumbuye nyine bababwira turiya ariho aratwamamaza nibo mwihorere, dore ko kwica kuri FPR abishe ntabwo aribo bahanwe, abishe ahubwo nibo bagororewe kuko babahaye inzira yo kuza ku butegetsi no kwemera ko ngo havugwa ko hari iyo jenoside ngo yakorewe abatutsi, nkaho abatutsi aribo bamenekaga amaraso gusa. Ubwo rero rwose ngewe urampumuye abo bahutu. Ariko umuntu yabaha message akabwira ati ejo nimwe bizaba byabagezeho, kandi koko hariho bicica bari baricicekeye, ariko bigeze aho bibageraho. N'abandi rero mu gicecetse bizabageraho, ahubwo rero bibageraho nabi, tuzabaseka kubera ko mwanze guhaguruka ngo murenganure abanyarwanda, ngo muvuge ijambo, mutange umusanzu ku biyemeje guhaguruka bakamena amaraso yabo kugira ngo abanyarwanda bave muri ya bucakara ingoma ya FPR Kagame yabashyizemo dore imyaka irakabaka 30. Rwose John Mako analize yawe ndagushimiye, kandi ndumva hari n'abandi wunganiye rwose. Mwibaza uti abahutu ko ari mwinshi koko ari benshi,
kuki ntacyo bageraho ugasanga bahunga abantu basa n'abantu bahahamutse wa mugani n'abahamutse barimo ariko kugira ngo bigarure bafate kanyabugabo bavuga ati twebwe turaharanira ko umunyarwanda wese yishyira akizana twe ntabwo dushaka kurengera umututsi umutwa buri munyarwanda wese agomba kurubamo mu bwisanzure nta gatsiko agomba kuza gukandamira abandi. John Makonda bigushimiye dusoza rero Felicien niba hari ikibazo wamubaza wenda none wakanasoza avuga atanga ubutumwa ku banyarwanda bose badukurikiye ndetse n'abakunzi bacu bose. Ndagushimiye Madame Chantal Mutega, ndongera gushimira John Mako ubwitange bwe no kumva ko agomba kuvugisha ukuri no kurebera hamwe n'abandi icyakorwa kugira ngo umunyarwanda agire amahoro. Erega ibi bintu tuba duharanira cyangwa tuba tuvuga biri no mu nyungu ya FPR kubera ko FPR yarimbuye abanyarwanda ikabisigaye irwana no kugira ngo izibanganya amateka, ariko twebwe turabafasha kugira ngo bave kwizima bemera ibyaha bakoreye abanyarwanda baze bicarane n'abandi basaba imbabazi noneho tubane mu gihugu twese. Twe nicyo duharanira, ntabwo duharanira ngo FPR ngo tuyikure mu nzira tuyirimbure nk'uko ibyifuriza abandi. Twifuza ko yahindura imikorere mibi ikumvikana n'abanyarwanda. Turangiza iki kibazo ngiye kukubaza John Mako, ndasaba na Madame Chantal Mutega agira icyo kivugaho gatoya. Hari ibintu byabayeho muri iyi minsi ari nabyo mwavugaga by'abantu batinya kubera yenda uruhare bagize cyangwa no gutinya ko babagerekaho ibyo batakoze. Na Madame Chantal Mutega akaba yagira icyo yakivugaho cyane cyane yenda kureba koko leta y'u Rwanda iri haranira ko ibintu byabaye mu Rwanda bishobora gufasha abanyarwanda kugira ngo bagere ku bumwe n'ubwiyunge, bishobora gufasha abanyarwanda kugira ngo babwizanye ukuri, cyangwa hari ikindi kintu cyinshi inyuma bitewe n'inyungu z'agatsiko gatoya. Murabibona mute John Mako ndetse na mugenzi wanjye asoza ikiganiro Madame Chantal Mutega akaba yagira ikintu abivugaho? Urakoze Felicien, simbizi niba wifuzaga ko ari gihe wabanziriza Chantal Mutega cyangwa se ngakomerezaho. Wabanza noneho Chantal Mutega akaza kugira icyo abivugaho anasoza. Muri make hari n'igihe ngira isoni zo kuvuga ko ndi umunyamerika mu bipapuro ndimo, ariko ku mutima ndi umunyafurika kandi nkunda Afurika y'abirabura kuruta ibindi bice byose bya Afurika. Ikindi mu mategeko ndi umunyamerika, ariko ntabwo by'ibipapuro n'ibiki ntabwo ari byo bingira uwo ndiwe. Gusa amategeko ya Amerika nayubahiriza, ariko ikintu mugomba kumenya cya mbere nuko ibi byose Amerika ibibaza kuri jenoside yo mu Rwanda aba ari kwigiza nkana. Irabizi neza, ibifitemo sapoti, bafite imikoranire bagiranye n'inkotanyi z'abicanyi, impunzi zikicwa, abaturage bakicwa hagati mu gihugu. Amerika iyo ngiyo yari yicerekeye. Ariko noneho ikibazo gihari n'iki, nuko mu gihe twebwe tudashobora guhaguruka ngo tugaragaza akababaro kacu na ibyo bya jenoside byo n'abana bavutse hirya y'ejo nsigaye mbona ku maradiyo bavuga ngo navutse muri 1993 ngo ariko banyita intera hamwe. Bishatse kuvuga iki? Kuba uri umuhutu byonyine uri intera hamwe, kuba uri umututsi wahoze mu gihugu ukabubona amanyanga n'amabi ya FPR ukabivuga uri intera hamwe, uri umuhutu. Karasira bamushakira ubuhutu, idamange bakamushakira ubuhutu, abandi benshi cyane baricwa ntitumenye aho babashyize. Muri make rero icyo nakubwira kimwe nuko mu by'ukuri ikintu cyo kwitwa jenoside, niba ushaka ko kwitwa mu jenoside, niba ushaka ko kikuvaho, haguruka uvugisha ukuri, ureke kuguma mu bwoba no mu bwihisho, cyangwa se niba uzi ko hari ibyo nyine wishinja nawe cyangwa bene wanyu bavuga ati nibambona bene wacu bahita babafata, ubwo nyine niwicerekera umenye ko nawe hari ibyo iminsi izakubaza. Ariko muri make ikintu nabwira abanyarwanda n'abakangura ni kimwe, ntabwo ari ngombwa ko bose baza ngo bagiye ngo muri Nyungwe ngo bagiye ngo gufata umuheto. Fatira aho ngaho ku kagari wanyuri, aho mu mudugudu wanyu tangira kuba umwefere naho ngaho. Efere ni ikintu ishaka nuko akarengane kavaho, nuko umuturage yishyira kizana. Nta kindi kintu cyatumye abasore nka Sankara ba Herman bafunzwe n'abariya bose bacunaguzwa. Ibyo bavuga kakanya ntihazagira umuntu ubyumva kuko nibyo batamitswe. Barabishe, babishe mu mitekerereze, babishe ku mubiri, nta rindi jambo bavuga. Icyo ubutumwa basize nibwo tugomba kureba. Ni nko kuryoza umuntu ngo yarapfuye kandi ngo twari dufitanye misiyo ngo none ngo uwo munsi ngo yarapfuye
ngo twagomba guhura nawe icyo gihe nawe uba uri umupfu kuruta wa wundi wigendeye. Muri make rero FRN ni here hariya aho ngaho mu mudugudu kwa Nyumba 10 mu isibo, nta kindi kintu ugomba guharanira nuko ugomba kwanga akarengane, nuko ibi gukorerwa ugomba kuvuga akakanya, byaba ngombwa ugafata intwaro yo kwirwanaho, ntabwo ari ukuvuga gusa, niho aka karengane kazashira, niho ibintu twirwa twivurugutamo tuvuga gusa tuvuga, bari abantu nta matwi bagira, iyo bakira bagira amatwi barumvise kuva kera, ariko aka kanya nuko kubereka ibikorwa, ntabwo ari kubabwira amagambo. Murakoze. Urakoze John Mako, bivuzeho neza rwose. Icyo nakongera uko igiye ku giti cyanjye sinzi ni bamwe buko uko bibamereye, iryo jambo ngo jenoside yakorewe abatutsi nsigaye mbona byataye agaciro, bisigaye biteye icyo ni iki ku buryo nta kindi barisha. Ushatse kugira jenoside yakorewe abatutsi, jenoside yakorewe abatutsi, ushatse guhakwa jenoside yakorewe abatutsi, ibyo ni ibiki koko? Ibyo ni ibiki? Kuko abanyarwanda bagiye kumara naho mu buzima bwose muri jenoside, ibintu bitangira umuntu yaba atangiye guseka, reka tumukubiteho ko yasetse kubera ko jenoside yakorewe abatutsi, reka tumukubiteho ko noneho ngo nawe yifatanije yiha gupfobya jenoside kuko ubwo batashobora kuyimugerekaho. Ibi jambo rero je nababwira ngo rirashaje, nibahagarare. Si iyo jenoside yazanywe nande? Sibo bayizanye? Nibo bayizanye baje gushaka ubutegetsi gusa mu rubumba wabo, kumva ko abanyarwanda bonde bazaza bakababera abacakara. None bayigize itufu, bayigize iki? Barahaguruka ngaho Tom Ndahiro ngaho bande ngo jenoside yakorewe abatutsi, nta kindi uvuze utatse wese uvuze baramucecekesha. Iyo jenoside bashyire hasi. Banyarwanda, FRN yarahagurutse, ni muyihe inkunga, murebe ngo ize kureho n'ayo mafuti ngo jenoside yakorewe abatutsi, ngo kandi abanyarwanda bose ari abanyarwanda bose barapfuye. Buri mu FRN izanywe yahagurutse kubera akababaro ibona abanyarwanda bafite, akarengane abanyarwanda bafite. Nta kuntu umuntu tuzaranirwa gukangurira abanyarwanda usanga FRN kuyishyigikira kugira ngo ize idukure muri aka karengane, muri aka kababaro, iduhe u Rwanda rwacu, u Rwanda nyarwanda, aho buri munyarwanda wese. Kuko uko numva imigabo n'imigambi ya FRN ntabwo ishaka kuzagira uwo iheza, uwo ari we wese, yaba umutu, yaba umutwa, yaba umututsi, ntawe izaheza. Kuko umunyarwanda ni umunyarwanda, igihugu cye ni u Rwanda, bose bazaba bagifitemo uburenganzira bungana. Abaturage bakishyiraho ubutegetsi, bakishyiraho abategetsi babarebera inyungu zabo, bababungabungira umutekano, maze u Rwanda rukishyira rukiza, u Rwanda rukaba u Rwanda rutekanye, aho umuntu yishimira kuba, aho guhora ahangayitse. Banyarwandakazi, Banyarwanda, mwakoze kudukurikira kuri radio televiziyo Ubwiyunge. Muze ariko muduhe ibitekerezo namwe, muze ni radio televiziyo y'Abanyarwanda, ni y'abaturage bose. Muze mutuganirize, muganirize abanyarwanda bose, mubakangurire ikwiye kugira ngo abanyarwanda bigobotore ingoma y'agatsiko. Felicien, wasoza ikiganiro, kereka niba John Mako nawe hari ijambo ashaka kongera kuvuga akaba yabivuga, hanyuma tugasoza. Mugire ibihe byiza. Muri make nta bintu byinshi cyane mvuga, nuko ngomba kubwira abantu ko bagomba kuva mu bintu biringira bidafite umumaro, kwiringira ko uzavugana n'umwicanyi mu masezerano ngo y'amahoro, ngo kandi ayo masezerano ntiyemerwa mu biganiro, amabaruye yandikwa ngo barandikire FPR. Biriya bintu byose no kugambanira abanyarwanda. Igikwiriye aka kanya ni uguhaguruka aho umuntu ahagaze ku nguni ye yose akirwanaho akoresheje intambara ishoboka.
imyigaragambyo bumve ko imyigaragambyo yari ikenewe iba twabwiraga amahanga atwumva, ariko amahanga niyo atera inkunga FPR, amahanga niyo agize bije y'u Rwanda, aho twigaragambya nibo bakora ibyo bintu. Ibiganiro byose dukora n'abo bazungu bagera imbere urukuta rukabagonga kuko nibo bashyizeho FPR. Icyo tugomba gukora ni uguhaguruka twebwe twirwanaho nk'abatawe. Murakoze. Turagushimiye bwana John Mako, nawe madamu Chantal Mutega twafatanyije ikiganiro kuri uyu munsi. Banyarwandakazi, turongera kubakangurira ko tugomba guhaguruka twese tukirwanaho, tugakora igishoboka cyose, tukazagira leta yifuriza abana bayo ineza, yaba ari abanyarwanda bari imbere mu gihugu, yaba ari mu bihugu by'amahanga. Ukajya mu gihugu cyawe igihe ubishakiye, ugasohokera igihe ubishakiye, wahura n'ingorane urenganijwe aho uzaba uri hose, leta ikakurwanaho kuko nizo nshingano zayo. Aka gatsiko tukakamara ubwoba, kakava ku izima, kakumvikana n'abanyarwanda. Ibyo byose biri mu ruhare rwacu. Nta wiyimba afite umwima igihe wicaye ugakuwaza amaboko, ukumva ko nta kintu ugomba gukora, ngo uharanire uburenganzira bwawe n'uburenganzira bwabo uzabyara n'abuzukuru n'abuzukuruza. Ntuzategereze ngo utegereje ko abandi bazabigukorera. Niba nabikora bizatinda, babikore batinze, ariko wowe uzaba mubi. Aho kuba mu ntwari uzahinduka ikigwari. Twebwe rero kuri radio televiziyo Ubwiyunge nta soni n'ikimwaro bijya bidutera gukangurira abaturage ko bagomba kurwanya leta igishoboka cyose. Leta ibakandamiza, agatsiko kabakandamiza, kabiba, kakabafunga, kakabasenyera. Ako gatsiko kagomba kuvaho kandi kagomba gukurwaho abanyarwanda. Twongeye kubashimira rero namwe nk'uko mugenzi wanjye yarabivuze madamu Chantal Mutega. Abafite ibitekerezo muze tubaha ijambo kuri radio televiziyo Ubwiyunge, muze mu bitange ibitekerezo byubaka. Ejo hatazagira n'usaza yari afite ikintu yagomba kuzasigira abasigaye akazagenda kijyanye, kandi nta kintu asigiye abasigaye ngo nabo bazagikomerezeho. Izo nizo nshingano zacu. Twongeye kubasezeraho tubabwira ngo mugire amahoro y'Imana, kandi twongera no kwishimira umutumirwa twabanye uyu munsi bwana John Mako Ndayisaba. Ugire ibihe byiza. Turaguruka no ku butaka ntiwadushobo, yo mu mazi ntutubaze niho wamburiwe miyaya. Indobambwirerutse ingabo turarutashe, ku rugamba turi intwari ntabwo havuga ibirwaye. Bana ba Rwanda tunarudia nyumbani. Son Excellence, la loi de la forêt équatoriale, washa moto. Twende nandako. Afande songa, wanajeshi songa, musilale twende. Twende nandako. Kampala Uganda, Nampula Mozambique, Wanakivara. Twende mbele, Wazambi Malawi, Plazzaville Bijeyi, muri mubiki ngo dutahi iwacu. Amerike hope, Asia Oceani, mwe mugezehe ngo dutahi iwacu. Wanayinchi twende, musilale twende, mpaka Kigali. Jenoside wateje abawe irakugarutse, amaraso yabe rabicwa harakugarutse. Niwahungira i Kongo ntibazagufata mu babanyu urabizi neza. Ntiwahagera ni Bugande ko bakugabiye, ntiwabashimiye igendere.